akanyamuneza guhitamo gukurikira TV1 muri aya masaha ikaze mu mwanya tubageza amakuru ku buryo burambuye namakuru yibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Banki Nkuru y'u Rwanda iratangaza ko ku bufatanye n'urwego rw'ubugenzacyaha na polisi y'igihugu bagiye guhagurukira abakuru ubucuruzi imbere mu gihugu bakoresheje amafaranga y'amahanga kuko ngo bituma ifaranga ry'igihugu ritagaciro. Hari kandi abaturage batuye mu mirenge ya Rukozo, Cyungo ndetse na Base ho mu karere ka Rurindo babangamiwe n'abamaze iminsi ibigabiza imirima yabo amanywa nijoro ngo bakayicukura bangiza ibihingwa byabo ngo bari gushaka zahabu. Hari kandi abahinzi bo mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyamagabe bavuga ko ngo bibasiwe na nkongwa yiganje cyane mu masaka n'ibigori bakaba ngo badashoboye guhangana nayo bityo bakagira impungenge ko ingingo izatuma ntacyo basarura. Hanze y'u Rwanda ho muri Afghanistan abantu basaga 20 bapfiriye mu gitero cy'abiyahuzi cyagabwe mu mujyi wa Kandahar mu gihe abandi 50 bakomeretse. MTN yakuzaniye ikosora plus smartphone igizweho ikorana na internet ya 3G na 4G ku mafaranga 20,000 gusa. Akarusho kufiti smartphone ya MTN Kosora Plus ku mafaranga 1,000 gusa ku kwezi. Uhabwa gig imwe buri munsi, iminota 100 yo guhamagara 100 yose na SMS 100. Kwikonekta ni by'agaciro. Ganisha mirya MTN rikwegereye ugure smartphone ya Ikosora Plus. Ubundi ukanda akanyenyeri 345 akanyenyeri 1 akanyenyeri 5 urwego kugira ngo wikonekte utisondetse. WhatsApp, Facebook, YouTube. Nongeye kubaha ikaze kandi mu mwanya tubaramburamo amakuru twabateguriye yose uko yakabaye. Nge tujye kubana ndi pisa gahozo ni TV1 mukomeje gukurikira. Banki Nkuru y'u Rwanda iratangaza ko ngo ku bufatanye n'urwego rw'ubugenzacyaha ndetse na polisi y'igihugu bagiye guhagurukira abakora ubucuruzi imbere mu gihugu bakoresheje amafaranga y'amahanga kuko ngo bituma ifaranga ry'igihugu ritagaciro. Ni inkuru tugezweho na Fundi Amuri. Ni ahandi ushobora gusanga batangiriye ha batagihari ko nta yandi mahitamo ubishoboye aracuruza utabishoboye akigendera. Aba ni bamwe mu bacuruzi bakodesha amazu bakoreramo mu mujyi wa Kigali mu gahinda kenshi kuko nta yandi mahitamo bafite. Baraganirira umunyamakuru wa TV na Radio 1 mu babaro baterwa nuko banyiraye amazu babategeka kwishyura amafaranga y'ubukode mu madolari. Ibi ngo bikabageraho ingaruka z'uko igihe cyose agaciro k'idolari kiyongereye ku isoko ari nako ubukode bwabo buhita buzamuka ubwo. Ni kubera iki batwishyuza ubukode bw'inzu mu madolari kandi twebwe amafaranga twakira atari amadolari? Ibyo rero bidutera ikibazo cyo kubona buri munsi uko idolari rizamuka natwe twajya kuvunjisha ugasanga amafaranga twagomba kwishyura iyongereye, ugasanga harimo icyo nakwita nk'ihohoterwa, ugasanga ari umuntu nta kintu akuramo. Ntuhandi wumva ngo umuntu yavuye mu nzu yagiye kwekibazo cy'idolari hore rizamuka buri munsi buri munsi. Ko natwe turi abanyarwanda tugomba natwe kwishyura mu manyarwanda. Tukaba tuvuga tuti niba umuryango ukodesha 108,000 uguma ari 108,000 tumenye ngo ni 108,000 niba natwongeza bitewe na kontara umwaka urangiye wenda batwongeze, ariko be kuvuga ngo uko idolari ryuriye turakomeza twishyura mu madolari. Ikibazo rero cyaje kuba abacuruzi bakoze inama baravuga bati kuki mutwishyura mu madolari, banyirubako barivumbura bavuga ati udashoboye gucuruza arabyihorera. Guverineri wa Banki Nkuru y'igihugu John Rwangombwa ubwo yari mu kiganiro n'itangazamakuru yavuze ko gukoresha amafaranga y'amahanga mu bucuruzi bw'imbere mu gihugu bitemewe kandi ko iki kibazo bakiganiyeho n'urwego rw'ubugenzacyaha polisi n'umujyi wa Kigali kugira ngo ubikoze wese afatirwe ibihano. Ku kintu cyo kwishyura ubukode ukoresheje amadevize ntabwo byemewe, ibyo ngibyo twabivuze. Ndavuze yuko wenda birashoboka ko ari umuntu umwe babiri hano na hariya babikora tutabashobora kugeraho, kandi navuze yuko muri amezi ashize twagiranye ibiganiro n'abashinzwe ku banabyo ntabwo ari umutekano gusa, n'abashinzwe ko hubahirizwa amategeko police RIB ndetse n'umujyi wa Kigali kureba twakora iki kugira ngo dufatire ibyemezo abantu baba barenga kuri aya mabwiriza. So gahunda zirahari z'uko dukorana n'ababishinzwe kugira ngo baba barengaho babihanirwe. Guverineri Rwangombwa akomeza avuga ko nta yindi mpamvu ituma barwanya gukora ubucuruzi bw'imbere mu gihugu hakoreshejwe amadevize uretse ko ngo bitesha agaciro ifaranga ry'igihugu ku buryo ryazagera naho ntacyo ryaba rikimaze. Ibintu byinshi dukoresha bituruka hanze,
burumwe ukoresha utumiza ibintu hanze agiye kujya gushaka amadevize ngo ibyo agurisha bigurishe amadevize icyo gihe cy'amafaranga uvuga ari muri tagaciro uyu munsi kigahinduka ibipapuro igatagaciro birenze ku buryo nta n'icyo byabivuze noneho ikibazo kikaba ngo niba ugiye gufata hari abagenzi bacu mu bihugu bitandukanye ntari bwirwa mvuga amazina aho bisa naho amafaranga yabo ntacyo bakivuze icyo gihe ubutakaje kuyobora ubukungu bw'igihugu cyawe so ntabwo byashoboka yuko buri muntu ushatse kujya kugura ikintu hanze agomba ku icyaje kugurisha na kigurisha amadevize nubwo ariko banki nkuru y'igihugu ivuga ko kugucuruza cyangwa kwaka ubukode bw'amazu mu madevize bitemewe bamwe mu bayakoreramo badafite andi mahitamo kuko babwirwa ko uwanze ava mu mwanya yakoreragamo kandi ari naho yakuraga ibimutunga we n'umuryango we nubu barakibaza impamvu ibi bivugwa bikanashyirwa mu nyandiko bitarashyirwa mu bikorwa ngo bahumeke bareke kujya baka ubukode buhanitse kandi ibi byo bacuruza atari ko bagaruza yo bashora fundi amuri TV1 Arakoze cyane mugenzi wacu fundi amuri twerekeje amakuru yacu mu majyaruguru y'u Rwanda hari abaturage batuye mu mirenge ya Rukozo Cyungo ndetse na base yo mu karere ka Rulindo babangamiwe ngo nabamaze iminsi bigabiza imirima yabo amanywa nijoro bakayicukura bangiza ibihingwa byabo ngo bari gushaka zahabu Peter Crevanize Imana yaganiriye nabo urahinga tugatera kwamara gutera bakaza bagacukura ya myaka yose bakayimarira mu mazi umurimo bakawangiza aba baturage TV na Radio 1 bibasanze mu mirenge ya Rukozo Cyungo na base yo mu karere ka Rulindo barabwira ibi bitangaza makuru ko babangamiwe n'abagabo n'abasore biremyemo amatsinda bigabiza imirima yabo amanywa nijoro bakayicukura bangiza ibihingwa byabo ngo barashakamo zahabu baratubangamiye gose igisanga barakimaze imyaka turahinga bakayimarira mu mazi baba bashakamo iki ariko ngo baba bashakamo zahabu Mwumva se avuga ko bayibonamo bigenda gute? Ntabwo mbizi sinababajije. Nta nubwo ndayibona sinzi uko zahabisa ariko ngo ni zahabu baba bashaka. Abo bantu baratubangamiye ku buryo budasubirwaho. Ni ukuvuga ngo ibintu duhinze byose baraza bagahera ku musereje bagatenguriramo. Ubu bantenguriye ibigori hano hepfo. Baba bari gushakamo iki ariko? Bashakamo zahabu. Bacukuramo amabuye y'agaciro yitwa zahabu. Bakunze gucukura mu bice by'ibishanga iyo bari muri ubwo bucukuzi abafite abagore baba bari kubacungira hafi ngo badafatwa abaturage barabazi kuko babashyize ku rutonde basanga bararenga 20 Tuyizere Jean Marie Viani nyina yitwa Muhora Cyeye wo mu mudugudu wa Nyagatovu ni murenge wa Cyungo aburi gusoma n'abantu ki abandi gusoma n'abantu b'umutwe w'abagizi ba nabi baza kutwangiriza imirima badusarura n'imyaka baza bitwaje n'intwaro za gakondo aba bajya mu bucukuzi bitwaje intwaro gakondo ari nazo zinakoreshwa zikomeritsa umuturage ubitambitse ababuza gucukura ariko bafite urugo mu rudasanzwe no kuvuga ngo n'ubungubu tugiyeyo tukabasangamo icyo bitwaza bafata amabuye bagafata intwaro gakondo bitwaza intwaro gakondo ibitiyo baba bafite ntabwo wabacika bamwe abaturage bahirutse kwafatira mu mirima yabo sasaba z'ijuru babafatana ibikoresho bakoreshaga bacukura birimo n'intwaro gakondo bababwira ubuyobozi bw'inzego z'ibanze ariko ntacyo biratanga n'ubundi bakomeje gukorera urugomo abaturage barimo nabo bakomeretsa bikomeye nuko rero umuhungu wanjye aramanuka abasangamo nuko baramufata bari batatu nuko bamukubita umutarimba agera gucya ku kaboko kaboko gahita kabyimba nuko duhita tujya ku murenge twabatse n'ibitiyo bibiri ndabifite biri mu rugo nuko umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'amajyaruguru superintendent of police Jean Bosco Mwiseneza yabwiye TV na Radio 1 ko hatangiye ibikorwa byo kubata muri yombi kandi abagera kuri 4 bamaze gufatwa hari gukorwa operasyon zo kubashakisha ndetse hari n'abamaze gufatwa muri bamwe mu bakora ibyo bikorwa byo gucukura kugeza ubu ngubu bamaze gufatwa mu bane n'abandi baracyashakishwa twifuza ko wenda babafatira ingamba bakaba babajyana bakanabagurura kuko abacukura imirima y'aba baturage ngo barashakamo zahabu uretse imirima bangiza banangije ibiraro bibiri birimo n'igihuza umurenge wa Cyungo n'uwabasi bo urebye ukuntu bitwara basa n'abafite itsinda ry'ubugizi bwa nabi kuko ibintu bakora birarenze na leta ubwayo urebye ibiraro batenguriye mu mazi witurebuka vuga uti saba abantu aha mu ntara y'amajyaruguru hamaze iminsi humvikana abashinga amatsinda agamije gukorera urugomo abaturage aba hafi bibuko nabiyise abapabulike ndetse n'abashomeri bo mu karere ka Musanze bategaga abantu bakabambura bakanabakomeretsa ubu baratubwiye ngo haba kumanywa haba nijoro bazatwica ubu ntabwo dusinzirira rimwe umugabo n'umugore Peter Crevanize Imana TV1 mu karere ka Rulindo
Namakuru ya TV1 mukomeje gukurikira mwanakurikira munyuze kuri application ya TV1 Prime cyangwa se kuri YouTube ya TV1 Rwanda. Mu murenge wa Nyamirama wa karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba niho twerekeje. Hari abaturage bavuga ko ngo babangamiwe no gufungirwa mu biro by'akagari n'umudugudu ngo bikozwe n'abayobozi bari mu mudugudu. Jean Baptiste Nkunziza mugenzi wacu yagandiye nabo. Banyanya ari ku wa kane navuye mwari ku wa gatanu nka saa 7. Iyo rero ry'abana hari abana bahigira nta saa moya nimugoroba haba habaye ntimikwabo runaka ugasanga nihindutse cye gereza. Na abaturage batuye mu mudugudu wa Nyagasamba kagari ka Musumbu murenge wa Nyamirama mu karere ka Kayonza impamvu batanga zituma bafungirwa mu biro by'umudugudu ziratandukanye bagahuriza kugusiba inteko y'abaturage cyangwa umuganda ariho bahera bibaza ukuntu utitabiriye zigahunda siga yafungwa bafungira abo bose sa abaturage ntibabizi ngo nuko utagiye mu nama kandi wenda byaye ngombwa kugira ikibazo n'abaturage barabizi ko kwariho dufungirwa tukararamo. Ndi dusanje niba wenda ari umukwabo gufatanwa abantu batagiye mu nteko barabafata bakabashyiramo umuntu akibaza rero niba mu mudugudu habagereza cyo dufite nta utagira amakosa hari gihe n'uyu munsi naba narwaye yanama y'inteko simbonike kwijyamo nkuko nkuko yabaye kuwa kabiri ntaje abone nari ndi ku kagari n'imiti yo kwa muganga y'abantu batatu narwaje urugo abantu batatu mu rugo ariko umusaza waduhagurukiraga nyururugo niwe abanje gufata hari yajya ku kagari n'imiti cyokora gitifu yamuburanye n'imiti amugira impuhwe arataka nuko yamubonanaga n'imiti ariko abandi bose baraye ku kagari havuyemo abataha batanze amande 5,000 bararamo rwose no ku kagari hariye ni gereza ebyiri dufite hano mu mudugudu. Iyo utaraye muri gardiene y'abana urara ku kagari. Aba baturage bavuga ko ibi bidakwiye kuko nta cyaha baba bakoze cyatuma barazwa kure y'imiryango yabo bagasaba ko ibi byakosorwa cyangwa uwakoze icyaha agashyikirizwa inzego zibishinzwe. Ntabwo nibaza niba mu mudugudu hari gerezi hari abantu bafungirwa bumvikane ko bikorwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Iyo hari umuntu bafata ugasanga ari muri gereza icyo twakwita gereza kandi wenda atari kuri ribu atari ku buyobozi bwo hejuru ugasanga ni mudugudu wabikoze urumva ko aba ari ikibazo gikomeye. Turifuza ko badusobanurira koko niba mu mudugudu w'abagereza tukabimenya umuntu yakora icyaha wenda bakamushyiramo natwe nicyo kibazo tugira ngo mudusobanurire cyangwa se muturenganuremo hagatanga. Ntago bikwiriye mu kagari no mu mudugudu ntago bakwiriye gufungiramo abantu. Bizimana Inosa uyobora akagari ka Musumba hakana ibivugwa n'aba baturage. Ntabwo bahafungira cyane cyane ko nubwo polisi yacu twavuga ko itari hafi nanone ko ntabwo iri kure cyane. Ubya byose byo bita gufungwa niho kwa kundi twaze tuvuga kwa kuri ubukangurambaga kuri izo gahunda zategeye zitandukanye nk'aba batarari rondo kujya gushyira amahandi birumvikana ari aho ugomba kuba muri kumwe aho ngaho mwicaye mumuganira ibyo byose kubashya no muri sale nabyo bashobora gutekereza ko ari kubafuga kandi muri kumwe muri cyaje muri kuganira uko gahunda za leta zigomba gushyirwa mu bikorwa ibyo byose bishobora kuba ibyo bita gufunga ariko ntabwo ari byo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirama Ntagwabira Oswald ashimangira ko ibi bintu nta biri mu murenge abereye umuyobozi. Ikintu gihe cya mbere nk'umuyobozi w'umurenge nakubwira ibyo bintu nta bihari nta nubwo byaba binemewe naho byaba biri usibye no kuba n'uwabikora n'uwabitekereza ntabwo byamara umunsi umwe ibyo bintu bitaramenyeka kandi ntabwo byaba ari byo agomba kubihanirwa. Nubwo ubuyobozi buvuga ko iki kibazo nta gihari abaturage bemeza ko gihari ndetse gikwiye gusuzumwa kuko ntacyo bapfa n'ubuyobozi cyatuma bavuga ibidahari ahubwo bo banze gufungwa nta cyaha bakoze kandi ngo niba hari ukoze ikosa ryo gusiba inama kuri bo ngo ntiyakaba yakosozwa irindi kosa mu gihe amandazwe. Jean Baptiste Nkurunziza, TV1. Arakoze cyane. Hari kandi abahinzi bo mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyamagabe bavuga ko ngo bibasiwe na nkongwa yiganje mu masaka n'ibigori bakaba ngo badashoboye guhangana nayo bityo bakagira impungenge ko ngo izatuma ntacyo basarura babiganirije Hirwa Benjamin. Bamwe mu bagaragarije TV na Radio 1 iki kibazo nabo twasanze mu kagari ka Ruhunga kamwe muri dutandatu tugize umurenge wa Kibirizi mu karere ka Nyamagabe. Umasaka impamvu ni nkongwa gusa nta kindi. Aba bavuga ko batabashije kubona igisubizo kirambye kuri iyi nkongwa ikomeje kwibasira ibihingwa birebire nk'amasaka n'ibigori ntaho baba bagana kuko iki cyonyi ngo gikomeje kubazengereza. Nkongwa mu masaka yagezemo no mu bigori aheje no mu bigori agiyemo ubura tereka tubonye nk'umutatu gatera mu moyendo kuko iyo tavuyemo ntacyo tugeraho ubwo keretse ubwo nyine yose arashira keretse yende babonye imiti hari yenda bagatera aho yabatabonye imiti ngo batere ntibageramo
Iyo yagezemo yumisha imyumba. Imyumba ikuma. Noneho yamara kuma ishaka ntabwo riba rikibaye ishaka. Mukacyona nk'icyorezo kirimo kugaragara mu mirima myinshi hano. Rwose nkongwa irahari cyane. Haba ku bigori, haba ku masaka. Tuzarumbya burundu. Ese abantu birebuka masaka nuko rayera? Izo mu bigori zimukiye no mu masaka? Izajya no mu masaka. Abashinzwe ubuhinzi nanga ntago baze ngo babaganize mureba icyo mwabikora. Ko nta miti bajya baduha se guteramo. Nta miti baduha. Uwamahoro Philibert uyobora uyu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyamagabe avuga ko iki kibazo cya nkongwa yibasira amasaka n'ibigori kizwi kuko atari na gishya, ahubwo iteka bahora bahanganye nacyo bashishikariza abahinzi gutera imiti ndetse ngo aho bishoboka bakagira nabo bagenda bafasha kuyibona. Ikibazo cya nkongwa nta nubwo ari mu masaka gusa, ariko ni ikibazo nyine abantu bagenda bakemura batera imiti. Abaturage tubashishikariza gutera imiti, hari n'abahinzi ibigori cyane cyane bihingiye hamwe dufasha kubona imiti, ariko n'abandi tukagenda tubereka aho bayikura kugira ngo bagende batera mu mirima yabo. Ntaho mu by'ukuri nzi numva yenda byaba bikabije cyane ubwo umuntu arongera yenda anyuremo arebe, ariko ikibazo cya nkongwa nyine urabizi ko duhora duhanganya nacyo kugira ngo tubashe nyine kugikontrola. Nkongwa irahari. Abahinzi bavuga ko ibibazo nk'ibi birimo ibyonnyi n'ibiza bikunze kwibasira umusaruro wabo, ari bimwe mu bituma iteka abahinzi cyane cyane abaciriritse ari nabo bagize umubare munini w'abaturarwanda bahora iteka intambwe yabo mu iterambere iba ari ngufi, kuko iyo bitaba ibyonnyi nk'izi nkongwa zibatubiriza umusaruro usanga bagezweho n'ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere nayo itabura gukurura ibiza nk'imyuzure n'uruzuba, byose ngo bikomeza guheza abahinzi mu bukene. Tuba duhuye n'inzara nyine, icyaturegeye ko kiba kigiye surumba twabigenza dute. Ibi bisa n'ibikomeza guha umukora abashinzwe urwego rw'ubuhinzi wo gukomeza gushaka ibisubizo kuri ibi bibazo bikigaragara mu buhinzi bunafatwa nk'imwe mu nkingi za mwamba z'ubukungu bw'u Rwanda. Hirwa Benjamin, TV1 mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyamagabe. Namakuru ya TV1 mukomeje gukurikira. Abatuye mu mudugudu wa Kamuhozaho mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda baravuga ko ngo bamaze imyaka igera kuri itatu bavoma amazi ya Nyabarongo nyuma y'uko robine ngo bari barubakiwe n'umuterankunga ipfuye. Kuri ubu bakaba bakoresha amazi mabi. Savio Kwizera mu nkuru yaduteguriye. Mu gihe imwe mu ntego ya Leta y'u Rwanda ari uko muri uyu mwaka wa 2024 buri muturage yakabaye agera ku mazi meza ku buryo atarenza metero 500 ajya gushaka amazi. Mu mudugudu wa Kamuhoza, akagari ka Kagina, umurenge wa Runda mu karere ka Kamonyi ho biracyagoranye kuko baheruka amazi meza muri uyu mudugudu mu myaka itatu ishize. Igisubizo basigaranye kikaba ari cyo kuvoma Nyabarongo n'ibiziba. Dufite ikibazo cy'amazi, ikibazo cyo kuvoma Nyabarongo, harimo ingona yutuma umwana uvuga uti iramutwara. Natwe rero nk'abagabo twe tukemera tukanywa ibiziba kubera ko aya mazi ni ikibazo kitugoye kuko tunywa ibiziba. Nubona ngana gutya hari n'inzoka ndwaye, nshobora kuba ari inzoka ndwaye kuko ntago nzahora kwa muganga ngiye kwipimisha inzoka za buri munsi. Nta kano dufite, nta vomero dufite, ubundi tuvoma muri Nyabarongo nabwo yaba yuzuye ntago tuyivoma nacyo. Umva, amazi ni ikibazo. Nkunywa amazi kiretse kujya kuvoma Nyabarongo cyangwa umugezi uri hano hepfo w'icyogo. Tuvoma kino cyogo ureba, undi tukavoma uruzi. Nyabarongo iyo tuzuye ubona ko ibikeye, ni nayo mazi tugira meza aho twabaho. Iyo bakeneye amazi meza bibasaba kujya kuyashaka mu wundi murenge begeranye wa Ngamba. Ibi basaba umwanya munini wo kuyageraho nabwo bakayishyura. Kiretse iyo uwo mugezi utuze nibwo tujya kuvoma muri Ngamba. Iyo tugerageje kubona uko dushobora kuvoma neza kugira ngo tubone amazi yo kunywa, twambuka kino cyogo tukambuka tukajya aho bita hariya mu murenge wa Ngamba muri Taba. Ntabwo turayagura ariko ikijerekani twishyura amafaranga ku kwezi. Igiteye ubwoba ni uburyo iyo imvura iguye bisanga bavoma amazi atemba mu mihanda n'udusoko tuba twavumbutse kubera kubura uko bagira. Kubera ko niba ndwaye inzoka simbizi, none niba uwo mugezi wuzuye navomaga amazi meza nkayanywa nkayagaburira n'abana banjye, none uwo mugezi ukaba wuzuye umwana wanjye ntiyajyayo nanjye sinajyayo, ndemera nkatega ay'imvura nayabura nkatega mu muhanda. Kubera ko iyo mvura iba yaguye uremera ugatega mu muhanda. Dutega ku muhanda iyo imvura yaguye, aho ni nayo ngayanyura hano mu muhanda waba utanaretse utabonye kureka imvura yaguye ntabwo ubona amazi meza. Ntabwo ari ukubabeye, ubundi abamanuka hano muri borodire
noneho ukafata ikintu ugatega ugapfaku cyangwa se nka kuno haramaza abamanuka nko mu misozi mu mikokwe bakayatega tukayavoma bafite impungenge z'ubuzima bwabo kuko uko gushoka nyabarongo bagiye kuvoma bashobora kuzaribwa n'ingona utaretse n'indwara bakura mu kuvoma ayo mazi mabi kandi turabivuga good neighbors niyo yari yatwemereye kuduha umugezi ariko ntabwo tuzi impamvu tutabona amazi umvura indwara nazo zirimo nyine nese wanywa amazi mabi ukagira ubuzima inzoka kubana cyase natwe tukarwara cyo twasaba uvugize nuko twabona amazi nk'ubu ngo wasakare yara yatuzaniye ariko batubwira ngo ibihombo byarapfuye nta mazi duheruka hashije nk'imyaka itatu umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Dr. Nahayo Silveri avuga ko hari kurebwa uburyo y'amazi yakorwa ku buryo mu gihe cyavuba abaturage batangira kuvoma nibira ko batagombye kujya muri Nyabarongo nibyo turimo no kubashishikariza ariko kugira ngo barabizi ko habaye inama yo kuganira ku cyakorwa cyane ko bigaragara ko amazi bari bayafite aza kuba ikibazo cyo kwangirika rero turimo kureba uburyo twaje tubikora ariko byo ntabwo ari ikibazo kizafata igihe kinini ni igihe gitoya bakabonye babonye amazi ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi buburira abaturage ko mu gihe ay'amazi atarakorwa badakwiye kwishora mu byago byo kuvoma muri Nyabarongo ahubwo bakwiye kuvoma mu bice byegeranye mu gihe bagitegereje Savio Kwizera TV1 arakoze cyane tukigaruka ku kibazo cy'amazi ariko hari umuturage wo mu murenge wa Kakiru mu karere ka Gasabo usaba kurenganurwa nyuma yo kumara ukwezi umuturanyi we ngo yaramufungiye amazi Dio Don Shimimana rabitugezaho Nyiranze Imana Denise wo mu mudugudu wa Kanserege mu kagari ka Kamutwa mu murenge wa Kakiru mu karere ka Gasabo itiyo igeza amazi we mu rugo ifatiye kuyindi iri mu rugo rw'umuturanyi we na muhande Theopiste aba bombi ngo baherutse kugirana amakimbirane maze Theopiste afungira umuturanyi we amazi kuri yati yiriwe mu rugo yafatiyeho kuva ku itariki 27 z'ukwa kabiri 2023 kwa Nyiranze Imana babuze amazi urafungura robine ugasanga zarumagaye arashinja umuturanyi we kubangamira uburenganzira bwe bwibanze nagiranye n'umuturanyi kibazo tujya kuregana tugera mu nteko y'abaturage noneho igihe bataraza kudukemurira ikibazo ahita mfungira amazi robine ziri iwanjye ariko nafatiye haruguru iwe mu rugo hari vani niyo yafunze niyo yafungiye yarayafungiye iwe abantu bo muri basake baje yanga ko bafungura banyohereza ku murenge ariko kuva ku itariki enye banyohereza ku murenge nta kintu kirakorwa TV na Radio 1 byageze mu rugo rwa Namuhande Theopiste kugira ngo birebe neza aho iyitiyo ifatiye ariko ntibyakunze. Namuhande Theopiste yafunguriye abanyamakuru barinjira ariko ntiyemera ko barenga ku marembo. Ati ntabwo iki kibazo muri kumbaza njyewe nkizi uyu wabahaye amakuru yabayobeje. Ugiye kumbaza mwana kimugenze. Tore banze gende mu mubaze wariwe neza urugo. Ushobora kuba yayotse. Ugenda kubwire neza mu mubaze. Urugo rwawe rushobora kubona abanye. Wowe se hano ufite amazi wenda ngo twumve niba gishobora kuba ari ikibazo rusange muri aka gace aha ngaha ni kwa Theopiste aha ngaha ni kwa Denise itiyo y'amazi agera kwa Denise ngiyi hariya iraturuka kwa Theopiste n'imbere rero ngo niho amazi yayafungiye bituma atamanuka ngo agere mu marobine yo mu rugo rwa Denise Musabye Yezu Jeanne umukozi w'ikigo wasaka ishami rya Kakiru avuga ko iki kibazo bamaze iminsi bagishyikirijwe ndetse ko n'umukozi wabo yagiye yongo afashe uyu muturage kongera kubona amazi ariko birananirana kuko uyu nyirurugo itiyo yafatiyeho irimo ngo yamumereye nabi maze avayo shisha itabona Vane rwose vane iri mu rugo rwo natwe umukozi wacu yagiyeyo amumereye nabi ashaka gukubita umukozi musohora mu rugo rwo rwose nabi cyane ari agresifu kuri urwo hejuru kandi nta muntu uri inyuma y'amategeko niyo mpamvu nanjye namusabye kugana inzego z'ibanze twebwe tuzakushingira kuri raporo n'ibi duhagarara zikatwemera ko twinjira aho ngaho yafungiye tuzagira tuyikore nta kibazo ubwo twabazaga urwego rw'umurenge ikibazo cy'uyu muturage ugiye kumara ukwezi yarafungiwe amazi n'umuturanyi we umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kakiru Urujeni Gertrude yadusabye kumuhuza n'uyu muturage kuko ngo iki kibazo yari atarakimugezaho
Iyo umuturage yemereye mugenzi we gufatira amazi ku itiyo iri mu rugo rwe ntibivuze ko aba mugizeho uburenganzira bwo kuyamufungira uko abishatse kuko nawe aba yamaze kuba umukiriya w'ikigo gishinzwe amazi muri iyo fase ari nacyo cyonyine gifite ububasha bwo kuba cyakupira umuturage amazi bitewe n'imyitwarire ye cyane nk'iyatishyura ifatabuguzi. Niba rumwe mu nzego zifite mu nshingano gukemura iki kibazo rwarabigerageje bikanga wakwibaza uko uyu muryango ubayeho n'uburyo ikibazo ufite kizakemurwamo mu gihe uyu muturage anagaragaza ko washize igihe n'urwego rw'umurenge rukimenye rwaranabijeje ubufasha ariko ngo ntibishyirwa mu bikorwa. Didone Nshimiyimana, TV1. Ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro cyatangiye igikorwa cyo kwegera abasora mu rwego rwo kubafasha gukemura ibibazo bafite bijyanye n'imisoro byari bimaze igihe bidakemuka aho komiseri mukuru yakiriye abasora ku ishami rya Gasabo mu mujyi wa Kigali. Jean Baptiste Nkuru nziza yahatubereye. Biciye muri gahunda yo kwegera abasora bise RRA Open Day kuva tariki ya 21 kugeza tariki ya 22 z'ukwezi kwa gatatu hirya no hino mu gihugu hari amashami y'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro. Abaturage bafite ibibazo binyuranye bimaze igihe bidakemuka birebana n'imisoro bari kwakirwa n'abakozi b'uru rwego kugira ngo bishakirwe umuti. Ku ishami ry'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro mu karere ka Gasabo, abaturage bafite ibibazo mu misoro bakiriwe na komiseri mukuru Bizimana Rugana Intwari Pascal. Abaturage yakiriye bari bafite ibibazo birimo abafite birarane by'imisoro bifuza gukurirwaho n'abafite nimero irangusho ratini namba bifuza kuzifungisha kuko bahagaritse ubucuruzi. Mbo nageze hano kuri reveni nka kabiri bamfungira imisoro ijyanye n'ukwezi ariko imisoro yo ku nyungu ntibayifunga, bambwira ko igomba kugumaho kandi kugeza ubu ntago ngikora, nta nubwo mfite n'ubushobozi bwo kuyishyura. Naje hano rero kureba komiseri kuko namenye ko hari kugira ngo anyemurire icyo kibazo, wenda babimfungire kuko nta bushobozi mfite bwo kuzishyura iyo misoro. Dufite ibihano ku misoro tutagiye dusora ya buri kwezi, ariko cyane koperative yahuye n'ibibazo yaje kwibwa ibikoresho twari dufite muri atoriye byose muri 2017. Bigeze 2019 nabwo abanyamuryango baratatana bamwe basubira mu ntara. Ubwo rero nkaba nawe naje kureba ko nabona komiseri kugira ngo mubwire ibibazo byose byabaye muri koperative, ariko nyine baramfashije kuko barebye muri mashine baturebera amadeni yose dufite batubwira ko tugomba kwishyura amadeni. Kikije wenda ibibazo icyo nifuzaga ko yatworohereza ni ugukurirwaho ibihano. Aba baturage bashima iki gikorwa cy'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro kuko kubegera bituma ibibazo byabo byari bimaze igihe bidakemuka bibonerwa umuti. Ntegereje kongera gusubira mu biro kugira ngo twongere tubonane numva umwanzuro wa burundu ari bumwe. Icyokoze turabyishimiye kuko nk'ukubonana na komiseri ibyo ari byo byose ntabwo wabura gutahana igisubizo kandi kikunyuze. Mukarugwiza Judith ukuriye ibikorwa byo guhugura abasora mu kigo cy'imisoro n'amahoro yavuze ko intego nyamukuru y'iki gikorwa ari ukurushaho kwegera abasora no gukemura kugira ibibazo byabo. Umuturage wese ufite icyo yifuza ko cyakemuka abona ko kimaze igihe kitarabashije kubonerwa igisubizo, ubuyobozi bukuru bwabegereye kugira ngo bafate umwanya wo kumva ibyo bibazo. Ntabwo mu by'ukuri uyu munsi nubwo wagiyeho ari ukuvuga ngo ibibazo byananiranye gukemuka ku nzego zisanzwe zibikemura, ariko nk'uko mubizi ntabwo ikibazo wenda gishobora kuboneka, hari ikibazo kidashobora gukemuka ku rwego rwo hasi ako kanya. Iyo bibaye ngombwa ko bizamuka ku nzego zo hejuru, izindi nzego zigerageza gukemura icyo kibazo ndetse byabagaragara yuko hari aho bitakemutse ku gihe, niyo mpamvu umunsi nk'uyu uba warashyizweho kugira ngo ibyo bibazo bitabashije gukemuka. Haba hari impamvu nyinshi zinyuranye ntabasha wenda kurondora kakanya, zimwe ziterwa wenda n'usora ku giti cye kuba ataratanze ibimenyetso byose bifatika kugira ngo uwo musoro wenda ukurirweho cyangwa se agaragaza impamvu uyu musoro waba waraciwe. Ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority kigaragaza ko kuva iki gikorwa cyo kwegera abasora humbwa ibibazo bafite cyatangira umwaka ushize byatanze umusaruro ugaragara, ndetse hari kwiga uko cyaba inshuro irenze imwe, ndetse mu mujyi wa Kigali hakazajya hategurwa umunsi nk'uyu rimwe mu kwezi, naho mu ntara kikaba rimwe mu mezi atatu mu rwego rwo kurushaho gushakira ibisubizo ibibazo by'abasora bafite bijyanye n'imisoro. Jean Baptiste Nkuru nziza, TV1.
Arakoze cyane ni na kandi dushyira akadomo makuru twa twabateguriye ku buryo burambuye dushimire itsinda rigari ry'abanyamakuru ba TV1 bafatanyije hamwe kugira ngo amakuru ya none abagereho atunganye tubashimire namwe twabanye kandi mukomeze kugira ibihe byiza mukurikira ibiganiro ndetse n'amakuru TV1 ikomeza kubagezaho mu masaha ari imbere nge dipisa gahozo twabanye.